Mubwire ngo ntacyo uzaba rero. Mukore mu kiganza, umubwire ngo ntacyo uzaba. Ongera umubwire ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora ku buzima Kandi bwawe. ntizasohora ku buzima. Zamura cyane, haleluya, haleluya! Amaboko yawe Mana yambereye maremare, amaboko yawe Mana yambereye maremare cyane. Amaboko yawe Mana. Yambereye, komera Imana amashyi. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Ntabwo yaduteza rubanda. Yaduteza. Iyi Mana ntabwo yaduteza rubanda. Ntabwo yaduteza. Curira, ntabwo yaduteza rubanda. Uyu mwana ntabwo yaduteza rubanda, kandi we ntabwo yaduteza rubanda. Bivuge, ntabwo yaduteza rubanda. Mukomera amashyi, ntabwo yaduteza rubanda, kandi we ntabwo yaduteza rubanda. Mukore mu kiganza, umubwire ngo Imana yacu ntabwo ikina amajonjora. Kina penali. Mukore mu kiganza, ubimubwire, wimutinya, umubwire ngo Imana yacu ntabwo ikina amajonjora. Mubwire ngo ikina finale. Ikina finale. Aho abantu babona ko bidashoboka, yirura. Aho abantu babona ko bidashoboka. Haleluya! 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 Ibyo babona ko bidashoboka imbere yayo ni nk'ubufindo. Ukuri. Ongera uyiramburire amaboko y'Imana yacu. Rumva ubwiza bw'Imana ku buzima bwanjye, ni kwakira ibitangaza. Komera Imana amashyi menshi cyane. Rumva ubwiza bw'Imana ku buzima bwanjye. Ni ukuri, nuhimbazwe Yesu, turagushimiye. Namenye neza kuri Se w'imigisha, Imana yimura ibihe, Imana ifata umuntu wari insuzugurwa ukamuhindura mu kanya gato. Narakubonye Imana, uri Imana ikiza umuntu. Nakubonye ukiza umuntu warangije gupfa, uramuzura, arongera abaho. Imigambi. Imigambi yawe si. Imbaraga zawe si nziza, Bidashobokera abana b'abantu. Imbere yawe. Imbere yawe birashoboka. Kandi imigambi. Imigambi yawe si nk'iy'abantu. Imbaraga. Imbaraga zawe si nk'iz'abantu. Ibidashobokera. Bidashobokera abana b'abantu. Imbere yawe. Imbere yawe birashoboka. Kandi imigambi. Imigambi yawe si nk'iy'abantu. Imbaraga. Imbaraga zawe si nk'iz'abantu. Ibidashobokera. Bidashobokera abana b'abantu. Imbere yawe. Imbere yawe birashoboka. Imbaraga. Imbaraga zose zandwanyaga. Baziri bati. Baziri igorogota. Ndetse we. Ndetse n'ibisigisigi byazo. Ubu ngubu. Ubona ubasha bige. Ayi imigambi. Imigambi yawe si nk'iy'abantu. Imbaraga. Imbaraga zawe si nk'izabo. Ayiwe. Ibidashobokera abana b'abantu. Imbere yawe. Imbere yawe birashoboka. Murengezi banaramanutse nk'ikuzimu, wemeye kuzajya urwanirira. Ayiwe Yesu. Unesha n'ukwawe Murengezi. Imigambi. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Ibikubaho byose irabizi, humurije kugutabara. Reka tugiye kwakira uyu muvandimwe mu ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro nimushyigikire cyane kandi Imana y'amahoro imuhe umugisha. Mana Uwiteka nyagora ku ngoma, ntabwo nsengeye ijambo, ahubwo nsengeye umugaragu wawe, ubanze umurindishe ubudahangarwa bwawe. Ubanze umuhindishe Uwiteka nyagora ku ngoma icyuma cyawe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Komeza umurengere cyane kandi umushigikire kuko uri Imana ushoboye byose, ntawarondora imigambi yawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Karibu kuko tugezeho ijambo ry'Imana. Katwongere tuzamurire Imana icubahiro umuntu wese. Icyubahiro ni cyawe papa. Haleluya, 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 haleluya. Ongera ugire gutya ibiganza niba unezerewe. Icyubahiro ni cyawe mwana. Tuvuge cyane amen. Haleluya. Amen. Hari umuntu wabonye ineza y'Imana mu minsi itambutse ngo amvugire cyane haleluya. Haleluya. Hari undi umwe se bavuze ngo ntazigera ashaka, ubu akaba yarashatse kandi akabyara. Haleluya. Ndazamurira Imana icubahiro. Icyubahiro ni cyawe Kristo. We. Uri mwiza. Haleluya. Haleluya. Hari undi se bavuze ngo ntabwo bishoboka ko uri buramuke, ubu akaba akiriho ngo nabwo yongera azamurira Imana icubahiro. Habwa icyubahiro papa. Tuvuge cyane ariko umwikiririze cyane. Amen. Amen. Tuvuge cyane amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ni ukuri. Mwikiririze cyane, mwikiririze cyane. Haleluya. Haleluya. Uzantabare bakiriho batazagira ngo urabesha. Komera Imana amashyi. Aye, uzantabare bakiriho batazagira ngo urabesha. Kandi uzantabare bakiriho batazagira ngo urabesha. Kongera cyane amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ariko bazamurira Imana yacu ibiganza akigira neza. Akira icyubahiro Kristo. Akira icyubahiro papa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mperutse kuyibona. Ayi, mperutse kuyibona. Haleluya. Amazina yanjye kuba atanze nitwa Ndikubwimana Didier. Haleluya. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko impaye aka kanya ko guhagarara imbere yanyu. Haleluya. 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 Hanyuma nkorera mu kiganza cya mugenzi wawe umubwire ngo ni ukuri kugirirwa n'Imana neza bizakomaho iminsi yose. Kugirirwa n'Imana bizakomaho igihe cyose. Mubwire ngo ubuzima bwiza buri imbere yawe buragutegereje. Ubuzima bwiza buri imbere yawe buragutegereje. Mubwire ngo Imana igufiteho umugambi muremure ku buzima bwawe. Mubwire ngo ntacu uzaba rero. Mukore mu kiganza umubwire ngo ntacu uzaba. Ongera umubwire ngo imigambi yabo ntizahama. Kandi ntizasohora ku buzima bwawe. Zamura cyane haleluya. Haleluya. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare cyane. Amaboko yawe Mana yambereye, komera Imana amashyi. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare cyane. Amaboko yawe komera Imana amashyi menshi numve. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Kandi amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare cyane. Yego yego yego. Hayi, amaboko yawe Mana yambereye maremare. Kandi amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare cyane. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Amaboko yawe Mana yambereye maremare. Haleluya. Amen. Tuvuga cyane amen. Amen. Ntabwo ndabumva, ntabwo ndabumva. Amen. Haleluya. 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 Hari umuntu wibutse icyo Imana yamukoreye mu minsi itambutse ngo ayizamurire icyubahiro. Yakoze imirimo Yego. ntari gukora, njyewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Mwikirize. Yakoze imirimo ntari gukora, njyewe. Umwana w'umuntu ntari gushobora. Wakomera Imana amashyi menshi. Utari gushobora. Yego. Wowe umwana w'umuntu utari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo Yego, yego. ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Tuvuge cyane amen. Amen. Haleluya. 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 Mbese ibyo yakoze ku buzima bwawe, hari ikiguzi uzi wayihaye? Haleluya. Hari ruswa wayihaye? Kuba uri muzima hari ikiguzi wayihaye? Ongera uyiramburire ikinywa Imana yawe. Wayihaye iyo mana yawe, mbese ni iki wayikoreye iyo mana yawe? Ayi ntacyo nayihaye iyo mana yanjye n'ubuntu. Ayiwe abagore beza. Ariko wayikomera amashyi y'Imana yacu. Mbese ni iki wayihaye iyo mana yawe? Ntacyo nayihaye iyo mana yanjye n'ubuntu n'urukundo yanjye. Ayiwe abakobwa beza. Yego, yego. Baragiye urasigara, mbese ni iki wayihaye iyo mana yawe? Ayi ntacyo nayihaye iyo mana yanjye n'ubuntu n'urukundo yangiriye. Haleluya. Hari ababyumvise ngo batere cyane haleluya. Ariko bamwikiririza cyane. Haleluya. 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 Ntabwo yaduteza rubanda. Mana yacu ntabwo yaduteza rubanda. Ayingo ntabwo yaduteza rubanda. Aningo ntabwo yaduteza rubanda. Bivuge ntabwo yaduteza rubanda. Bivuge ntabwo yaduteza rubanda. Iyi Mana ntabwo yaduteza rubanda. Curira ntabwo yaduteza rubanda. Uyu mwana ntabwo yaduteza rubanda. Kandi we ntabwo yaduteza rubanda. Bivuge ntabwo yaduteza rubanda. Mukomera amashyi ntabwo yaduteza rubanda. Kandi we ntabwo yaduteza rubanda. Hari ababyumvise ngo bavuge cyane haleluya. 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 Muri hano. Muri hano ngo tuzamurire umwami icyubahiro. Ntabwo bishoboka ko yaduteza rubanda. Haleluya. Upfa kumwiringira no kumwizera ndetse no gukiranuka. Tuvuge cyane amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Bo bihorere bagusuzugurire mu gihe urimo. Haleluya. Amen. Ariko mukore mu kiganza umubwire ngo nyuma y'ibihe hari ibindi bihe. Mukore mu kiganza umubwire ngo nyuma y'ibihe hari ibindi bihe. Bareke bakuvuge baguteye igihe, nta mpamvu y'uruvugo bizashira usigare. Reka bakuvuge babyemere, Imana nibihindura bazahita bumirwa we. Kitagira iherezo iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze. Uraturuka naguru ukajya mu rufatiro ukagisohokamo neza nta mugayo ukuri. Areruya. Ikibazo gihana imbibi N'igisubizo. Humura izo ntambara si uko zizahama, ikigerageza ufite ugiye kugisohokamo nawe. Hari Imana itabara ku munota wa nyuma. Mukore mu kiganza umubwire ngo Imana yacu ntabwo ikina amajonjora. Mukore mu kiganza ubimubwire wimutinya, umubwire ngo Imana yacu ntabwo ikina amajonjora. Mubwire ngo ikina finali. Ikina finali. Aho abantu babona ko bidashoboka yiruru. Aho abantu babona ko bidashoboka. Haleluya. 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 Ibyo babona ko bidashoboka imbere yayo ni nk'ubufindo. Ongera. Niramburira amaboko Imana yacu. Wowe mfashirizwa mu gihe urimo. Aleluya. Fashirizwa mu gihe Imana iguteretsemo. Nurangiza ibindi wiyiharire. Haleluya. Amen. Kubyumva ngo tuzamurire Imana. Haleluya. Icyubahiro we. Kunda gusenga ibindi ni ubusa, maze wirebera ibyiza byo gusenga, kuko iyi Imana ihinduye amateka we, abantu nabo bahindura amagambo. Haleluya. Haleluya. Katwongera tugire gutya ibiganza. Habwa icyubahiro Papa, habwa icyubahiro Kristo. Haleluya. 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 Hari ababonye imirimo y'Imana ku buzima bwabo ngo baramburire Imana icyubahiro. Haleluya. Mana we. Haleluya. Mana nyir'ubutware. Twaze turirimba ngo ntabwo yaduteza rubanda. Ntibiba, ntabwo yaduteza rubanda. Yaravuze ngo ntawe uzakorwa n'isoni, upfa kuba umwizera gusa. Haleluya. Mwikiririze cyane. Haleluya. Yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana we. Ibyiherutse kunkorera binkoze ku mutima, ibyiherutse kunkorera Mana binkoze ku mutima we. Y'ibitavuga Imana we. Yanyuranyije amaboko Ayewe y'ibitavuga Imana, ibyiherutse kunkorera binkoze ku mutima. Yarirahiriye izaturengera. Ariko wayikomera amashyi. yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye izaturengera, Ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye Imana nyir'ubutware. ababyeyi bacu, ibyo yanze natwe Ariko wayikomera amashyi menshi cyane Imana. Yarirahiriye izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye no ku bakobwa, yarirahiriye no ku basore. Turi hano mwami, turi hano. Yarirahiriye ku bagabo naho. Yego, baba. Yarirahiriye ko izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye ko izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Haleluya. Izarengera abahanuzi. Yego. Yarirahiriye. Tuyibyinire, tuyibyinire twese. Yarirahiriye izarengera ubwoko bwa, yarirahiriye ko izaturengera. Yego, yego. Ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye. Yikomera amashyi. Yego. Yarirahiriye insengero bazifunze. Yego. Yarirahiriye ko izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Yarirahiriye izaturengera, ibyo yanze natwe ntabwo dushobora kubyemera. Ntabwo dushobora kubyemera. Ntabwo dushobora. Yikomera amashyi Imana. Ntabwo dushobora kubyemera. Imana ntabwo dushobora kubyemera. Ntabwo dushobora kubyemera. Ntabwo dushobora kubyemera. Araje bigenze neza. Araje bigenze neza. Araje bigenze neza. Kurura ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe. Mukurure, mukurure. Umutima wawe werekeza Imana. Ahindura ibyanze bihinduka. Kurura ubwiza bw'Imana, kurura ubwiza bw'Imana. Haleluya. Wikiririza cyane. Abazi ko yirahiriye ku buzima bwabo. Haleluya. Amen. Ikije kugira neza ibyabo. Haleluya. Mwikiririze, mwikiririze. Komera, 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 komera. Komera, komera, komera. Ongera ugire gutya ibiganza. Icyubahiro ni cyawe papa. Haleluya. Amen. Ongera cyane amen. Amen. Haleluya. Amen. Hari ijambo nkunda kuvuga, nkunda kumva rije rikavuga ngo abazi Imana yabo Bazakomera. abazi Imana yabo oya abazi Imana yabo Yego. gukomera n'igikundiro ubu bamaze kugera ahacecekerwa. Haleluya. Kuba uriho nico gishoro yirambuye. Abafite igishoro haleluya. Haleluya, haleluya. Abafite igishoro haleluya. Kuba uriho nico gishoro. Nico gishoro. Haleluya. Kunda gusenga. Ibindi ni ubusa. Ibindi ni ubusa. Maze wirebere ibyiza byo gusenga. Komera Imana yacu. Haleluya. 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 Katwisomera ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweri n'igice cya 2. Turasoma umugohera ku murongo wa 25 tugeze kuri 26. Kuri 27 kumva icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Yoweri kumva icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Abiteguye kumva ijambo haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Iyi Bibiliya ni ubuhanuzi butavangiye. Ari wowe udukurikiraniye nawe ukwicaranye hano. Tuvugane ibice cyane amen. Ibice 2 umurongo wa 25. Yego. Ariko gera hino abantu bakubona. Ariko iyi Imana yacu igira neza. Dufite ibimenyetso byinshi. Biranga kimwe. Oh, haleluya. Amen. Abiteguye kumva ijambo haleluya. Amen. 25 haravuze ngo yego nzabashumbusha imyaka inzige zariye. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye. Ariko bakomera Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nzabashumbusha. Yego. Ukuvuga ngo nibyo wari ufite ariko byamaze kuguhunga. Haleluya. Amen. Hari igihe wari ufite akazi keza bakakagukura mutazi ukuntu bigenze. Tuvuge cyane haleluya. Haleluya. Hari igihe wari ufite ariko Mana we tuzamurira Imana yacu icyubahiro. Imana yacu irareba ntabwo yerekwa. Ongera usubiremo twumve. Bavuze ngo nzabashumbusha. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byagiye utazi ukuntu bigenze. Tuvuge cyane amen. Zamurira Imana yacu icyubahiro. Komeza twumve, komeza. Niyariwe n'uburima. Niyariwe n'uburima. N'ubuzikirana. N'ubuzukira. N'ubuzukira. Yego. Kangunga zabo. N'akagunga. N'akagunga. Yego. Zabo. Zanjye zikomeye nabateye. Ndetse haleluya, hasubiremo neza twumve. N'ubuzikira n'akagunga. N'ubuzukira. Zanjye zikomeye nabateye. Tuvuga cyane haleluya. Ariko wamwikiririza cyane wa muntu we. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Nzagusumbusha. Tuvuga cyane amen. Amen. Haleluya. Ntabwo bashobora kugusumbusha ikintu utigeze ufataho. Tuvuga cyane amen. Amen. Niba ari amafaranga watunze akagucika akagenda, Imana igiye kugusumbusha yani ikomera amashyi menshi cyane. Tuvuga cyane amen. Haleluya. Komeza twumve. Kandi muzarya muhage. Ngo iki? Kandi muzarya muhage. Ngo kandi muzarya muhage. Komera Imana yacu. Haleluya. Mana we uri Imana Kristo. Haleluya. Amen. Ntabwo ushobora kurya ngo uhawe utarigeze usonza. Tuvuge cyane amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuzarya duhage. Imana yacu ibivuze. Tuvuge cyane amen. Amen. Muhimbaza izina ry'Uwiteka. Niturangiza duhimbaza izina ry'Uwiteka tumaze guhaga. Komera Imana amashyi menshi cyane. Kuko yabakoreye ibitangaza. Kuko yadukoreye ibitangaza uyu munsi. Komera Imana yacu amashyi menshi cyane. Imana igiye gukora igitangaza ku buzima bwawe wowe udukurikiye. Imana igiye gukora igitangaza kuri wowe turi kumwe aha. Yizamurire icubahiro Imana yacu we. Uretse gasoma aka kantu. Yego. Ngo kandi ubwoko bwanjye. Kandi ubwoko Ubwoko bwanjye nitwe twicaye imbere yawe. Ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Ntituzongera gukorwa n'isoni ukundi. Komera Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya, haleluya! Akira igitangaza cy'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Shakire mu izina Mana rya Yesu. shimwa. Shakire ku buzima bwawe, kandi ntabwo uzongera gukorwa n'isoni ukundi. Komera Imana yacu amashyi menshi cyane. Wakozwe n'isoni igihe kirekire, ariko Imana iravuze ngo akire igitangaza kutazongera gukorwa n'isoni. Haleluya, haleluya! Nababwiye ngo nyuma y'igihe hari ikindi gihe. Tuvuge cyane amen. Nyuma y'igihe hari ikindi Hari gihe. ikindi gihe. Tuvuge cyane Mana amen. inyuranye. Haleluya! Yego, gusome niwo nshaka. Haravuze ngo muzamenya yuko ndi mu Bisirayeli. Ongera ugasubiremo ako kantu ntumve. Haravuze ngo muzamenya yuko Bazamenya ndi mu yuko. Bisirayeli. Haleluya! Bazamenya yuko ari Imana twasenze. Nimara gukora iki gitangaza ivuze, bazamenya neza ko ari Imana twasenze. Yikomera amashyi menshi cyane. Bazamenya ko ari Imana dusenze, bamenye ko ari Imana ishobora byose. Yikomera amashyi menshi cyane. Umva ahandi, umva aha hantu. Yego. Kandi yuko ari nje Uwiteka Imana yanyu. Kandi bamenye ko ari nje Uwiteka Imana yacu. Gikomera amashyi menshi cyane. Ibikoze Imana yayo ntabwo ari Imana y'abantu. Aleluya! Kizamurira icyubahiro iyi Imana. Ndaryohewe cyane. Aleluya! Amen. Haleluya! Akira igitangaza cy'Imana ku buzima bwawe. Akira ubuzima busha. Akira kugirirwa neza Akira n'Imana. ubuzima busha. Haleluya! Akira kuva mu cyiciro kimwe winjira mu kindi cyiciro. Tuvuge cyane haleluya! Haleluya! Va mu cyiciro cyo gusuzugurwa nawe uje mu cyiciro cyo kubahwa mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ibampera akantu mwabagabo. Tuvuge cyane amen. Dukeneye akantu. Haleluya! Imana ibampera akantu mwaba mama mwe. Haleluya! Iyo udafite akantu baragusuzugura. Imana ibampera akantu. Tuvuge cyane haleluya! Imana ibampera akantu. Tuvuge cyane amen. Imana iduhe. Amen. Haleluya! Imana iguha akantu ari. Imana iduhe vanse ako kantu. Imana ishima. Haleluya! Dukeneye vansi. Uzi ko iyo nta kantu ufite mu rugo bakwita isiko. Tuvuge cyane haleluya! Wagenda ubwire se. Haleluya! Uzi ko iyo udafite akantu mu rugo bakwita ngo isiko. Abana bakubona kuko bazi ko nta kintu uzanye. Mama bakavuga ngo dore nyoko araje. Tuvuge cyane amen. Haleluya! Ariko iyo akantu kaje. Yeee, Tuvuge ngo iyo dore akantu mama. kaje. Dore mama yawe. Dore mami yaje. Mama. Haleluya! Haleluya! Baganiriye bari kwirukanka ngo baguhore. Ko mami yaje. Reka Imana ikora ikintu kiratuma abantu bahindura amazina. Tuvuge cyane amen. Bakwitaga bakayahindura. Haleluya! Haleluya! Imana ihindura izina ku buzima bwawe. Imana iduhe. Imana ihindura izina ku buzima bwawe. Imana y'amahoro inyuranye ibihe ku buzima bwawe. Imana y'amahoro. Ariko iyo Imana yahinduye amateka baravuga ati mabuja. Ariko wayizamurira icyubahiro Imana yawe. Akira guhindurirwa izina mu izina rya Yesu. Zakire mu izina rya Yesu. Aleluya! Haleluya! Iyo akantu kaje mugabo. Iyo akantu kaje ku buzima bwawe. Akantu. Batangira kukwita daddy. Haleluya! Tuvuge cyane amen. Imana itanga akantu. Aleluya! Haleluya! Genda ukingurire daddy. Yaje. Genda ukingurire daddy yaje. Zamurira Ariko iyo Imana nta yacu kantu icyubahiro. ufite, Iyo nta baravuga kantu ngo ufite. genda ukingurire Genda ukingurire siko. isiko. Genda ukingurire siko yaje. Ndagukingurira siko. Ayi, Imana ibambera akantu mwabagabo mwe. Imana ibambera akantu mwabagabo mwe mudukurikiye. Ngo genda ukingurire Ariko rwa uzi, nyoko. iyo Imana itayagwa akantu ko n'umugore avuga ngo genda ukingurire siko yajera. Genda ukingurire Siko siko. yajera. Haleluya! Bakongera Raka bagenda gakira, ukingurire Wewe. siko yajera. Kubera azi ko ntacuzanye. Ariko iyo hajyaga bagenda ukingurire siko mutware waje. Genda ukingure. Kubera akazi karica Imana yakoze. Haleluya! Amen. Kuko hari akantu Imana yazanye ku buzima bwawe. Akira akantu mu izina rya Yesu. Abakwiriye kubaho abo bazubahwa. Reka Imana itange akantu kugira ngo twubahwe, kubera yadusezeranyije kenshi Yewe. tuzaba bubashwe. Reka none itange aka kantu bw'amazina batwitaga bayahindure batwite amazina mashya. Ariko uriko byumva ngo uzamurire umwami icyubahiro. Ongera usubiremo uwo murongo wa nyuma. Haravuze ngo Yego. muzamenya yuko ndi mu Bisirayeli. Muzamenya yuko ndi mu Bisirayeli. Yego. Kandi yuko ari nje Uwiteka Imana yabo. Kandi ko ari nje Uwiteka Imana yabo. Nta yindi ibaho. Nta yindi Mana ibaho. Ni ukuri. Ni ukuri. Ubwoko bwanjye. Ubwoko bwanjye. Ntibuzongera gusuzugurwa. Ntibuzongera gusuzugurwa ukundi. Komera Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya. Haleluya. Mbese wizeye ko hari icyo Imana igiye kugukorera? Ikuye agasuzuguro ku buzima. Wizeye ko hari icyo Imana igiye gukorera? Imana ihinduye ubuzima. Haleluya. Ikuye agasuzuguro. Wizeye ko hari icyo Imana ikwoherereje ku buzima bwawe? Haguruka dusenge. Haguruka ku maguru. Gusenga kwanjye kukugereho. Uhimbazwa Kristo Mwami. Manurama. Turagushimiye Kristo. Ugira neza. Ubona ibyo abantu batanga. Buri wese nabanza kurura ineza y'Imana. Nakurura ubutabazi. Ugiye kuyereka icy'ingenzi, icyo ukeneye gusumba ibindi. Kurura Imana, kurura ineza y'Imana ku buzima bwawe. Ubanza ureba mu mutima wawe niba nta kigutandukanya nayo. Kuvuga cyane amen. Amen. Ubanza urebe ko ibi byiza byo mu gakiza ke biri bukuzeho. Banza wisuzume mu mutima wawe niba nta kigutandukanya nawe. Gusenga kwanjye kukugereho. Tugiye gusenga. Kurura ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe. Kurura urukundo rw'Imana ku buzima bwawe. Urebe uko yagukunze mu myaka yatambutse. Hariho abapfuye wowe ugasigara. Ukaba ugifite amaso mazima. Ukaba ugifite mu mutwe hatekereza neza. Tuvuge cyane haleluya. Hariho abo mwavukiye kimwe. Uyigirira icyizere ko n'ibyikubwiye nonaha izabikora. Ngo bazamenya ko ndi Uwiteka Imana y'Abayisiraheli, kandi nta yindi Mana ibaho. Akira kugirirwa neza n'Imana. Zakire kugirirwa neza n'Imana wowe udukurikiye. Zakirire. Zakire. Akira igitangaza cy'Uwiteka. Igitangaza gifite umunwa. Mana turagushimye. Mana turakubashe. Dukubise amavi yacu hasi. Turavuze ngo niwamamare kuko uri uwera. Tugushimiye kugira neza. Izina ryawe ni ryubahwe. Tugushimiye ko wowe utuzi gusumbya uko abandi bantu batuzi. Tugushimiye kugira neza bugaca bukira. Tugushimiye kuvuganye natwe mu ijambo. Uvuganye natwe kugiye kudusumbusha. Uhimbazwe. Tukuzamuriye amaboko tuvuze ngo niwamamare Kristo. Abakobwa tugukomeye amashi menshi cyane. Abagabo n'abakobwa natwe basore tugukomeye amashi. Turavuze ngo nushimwe kubw'igitangazo dukoreye. Turacakiriye mu izina rya Yesu. Duteze ibiganza Mwami. Duteze ibiganza twakiriye igitangaza cyawe. Reka tukimanuka uyu musozi tubone ko tuvuye kuguhamagara by'ukuri. Reka iki gitangazo dusezeranije tugere mu mago yacu dusange wadutanzeyo. Reka utange mu mago yaba babyeyi. Reka utange rumva ubwiza bw'Imana ku buzima bwanjye. Ni kwakira ibitangaza. Komera Imana amashyi menshi cyane. Rumva ubwiza bw'Imana ku buzima bwanjye. Nukuri nuhimbazwe Yesu. Turagushimiye. Namenye neza kuri se w'imigisha. Imana yimura ibihe. Imana ifata umuntu wari insuzugurwa ukamuhindura mu kanya gato. Narakubonye Imana uri Imana ikiza umuntu. Nakubonye ukiza umuntu warangije gupfa, uramuzura arongera abaho. Ndakwiringiye ko n'ibyanjye uzabikora Mwana. Ndabizi umbwira ko nkunda buri munsi kandi uri mwiza. Uhimbazwe Yesu. Tukuramburiye icyubahiro kuko ushobora byose. Aba babyeyi baravuze ngo niwamamare. Aba bagabo baravuze ngo niwamamare Kristo. Abakobwa nabo baravuze ngo niwamamare. Twese tugukomeye amashi kuko ushobora byose. Tugukomeye amashi tuvuga ngo niwamamare. Aho nyemerera ukomeze uganze utegeke ku buzima bwacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Twakire neza ijambo ry'Imana. Ni mwiza.